Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, Amina. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe. Turacyaganira rero ku maturo, turi kureba inzitizi duhura nazo mu gutanga amaturo, ibintu bituma amaturo dutanga atuvaho ku buryo bugaragara ariko ntagere aho twifuza yuko agera. Ubwo rero nibyo tukomeje kuganiraho. Muvandimwe rero ndizera yuko nubwo tugenda wenda tuganira tukongera tugasimbuka gatoya ariko ndizera yuko wibuka yuko umusibo ejo twari kumwe tuganira kuri aya maturo. Ejo twaganiriye kuri iriya nkuru nyine imaze iminsi sirikira cyane izenguruka ahantu hose kugira ngo tugire uko twitwara muri ibi bihe bitoroheye umugenzi ugana mu ijuru. Aho tuzumva impuha nyinshi, aho tuzumva inkuru nyinshi zitarizo, izindi zirizo, noneho rero tukaba dusabwa kugira ubushishozi bukomeye. Kuko na Bibiliya iravuga ngo ni igihe, haleluya, ni igihe cyo kugira ubushishozi bukomeye. Nta handi rero uzakura ubushishozi uretse muri Roho Mutagatifu no gukomera ku mahame y'ibyo wowe ubwawe wamaze kumva wigishijwe kandi wemeye ko bigiye gutura muri wowe. Haleluya. Ntabwo rero amahame utayafashe ngo ukomere ku kwemera kwawe n'ukuri uzazenguruka umuyaga uzajya uhuhu kuvane mu byimbo. Muvandimwe rero aho ngaho ntabwo turi bwongere kwasubira uyu munsi ariko ndizera yuko uko twabiganiriyeho wabyumvise kandi hari icyo byakubatseho. Uyu munsi rero tugiye kureba ubundi bwoko bw'inzitizi. Inzitizi yitwa kwikunda. Kwikunda rero bijya bituma dutanga amaturo ntagende. Twikunda dute rero? Twikunda iyo dushaka ko ibintu byiza byose biba kuri twebwe. Nyamara kandi ijambo ry'Imana ratubwira ngo ushaka kuba uwanjye we ni Yesu wabivuze, ni yiyanga ubwe ahe ku musaraba we ankurikire. Twebwe rero ntago twiyanga ubwacu, ahubwo turashaka kwikunda. Kwikunda rero ni ukuvuga ngo niba Yesu avuga ngo iyange, wowe ukikunda, no kuvuga ngo wamaze gukora ibinyuranye n'icyo Yesu avuga. Iyo umaze rero gukora ibinyuranye no gushaka kw'Imana, ni ukuvuga ngo mbese wamaganye Imana mu bikorwa byawe. Byanze bikunze rero birapfa. Kwikunda rero bijya bitubaho gute? Bijya bitubaho igihe dushaka ko ibyacu ari byo bigenda neza, tugashaka ko ibyacu ari byo bibanza, tugashaka ko ibyacu ari byo bihabwa agaciro. Ubwo rero iyo twikunze ni ukuvuga ngo Imana tuba twayihaye umwanya wa kabiri, habanje njyewe hagakurikiraho Imana. Kandi nyamara ijambo ry'Imana riransaba ngo banze Imana hanyuma wowe uze nyuma y'Imana. Ha, birakomeye rero. Urashobora kubuvuga uti njyewe mba numva nshaka kubanza Imana, ariko reka tubiganireho turebe koko niba uko ubishaka ari nako ubikora koko. Ushobora kuba ubishaka ariko tugiye kureba niba icyo ushaka ari nacyo ukora koko. Haleluya. Ndashaka kubanza Imana mu bikorwa byanjye, ndashaka ko Imana ariyo isingizwa mbere yanjye. Nyamara ariko ijambo ry'Imana rikambwira kwiyanga, ngiye kwiyanga bikaba biri kunanira. None ubwo ugushaka kw'Imana niko kuri imbere, reka da. Niba nikunda ugushaka kw'Imana kuri inyuma yuko njye mbanza njyewe hanyuma hagakurikiraho Imana. Nyamara Imana yakagombye kuza imbere ya byose. Reka tubirebe rero. Niba muvandimwe wanjye nkunda, uziko hari ikintu ugomba kubanza kumenya. Kuko buriya iyo dutekereza ngo Imana, kenshi rero niyo dutekereza Yesu, dutekereza wa Yesu mwiza kuri ya mashusho wambaye yakanzu, uwo rero ni we Yesu tureba. Kandi ukavuga uti njyewe Yesu ndamukunda rwose, ariko buriya Yesu nubwo ashushanyitse kuriya ariko iteka yigaragariza mu mukene. Kubw'ibyo rero, kubera ko uzi ko uturanye n'abakene, kubw'ibyo ni ukuvuga ngo uturanye na Yesu. Yesu iteka yigaragaza muri uwo muvandimwe muri kumwe. Yesu iteka azakuvugisha aciye kuri uwo muntu urebesha amaso. Haleluya. Aha, niba rero dusabwa kwiyibagirwa cyangwa se kwiyanga ubwacu, tukabanza Imana, ni ukuvuga ngo ntitwakagombye gutekereza kurya umukene atararya, ntitwakagombye gutekereza kwambara uwo duturanye cyangwa se uwo mukene uturi iruhande atarambara. Bibaye gutyo rero ni ukuvuga ngo ku isi hakagombye kuba nta bakene bahari, hakagombye kuba nta bambaye ubusa bahari,
kubera yuko twebwe dufite imyambaro. Haleluya. Iyo rero turi kuganira ducira imanza abakire. Kwiye ngo bari abo ngo bazarimbuka. Ngo ureba ngo imyenda bafite ngo bakuzoza za garderobe ngo bari abo bazarimbuka. Nyamara Yohani Batista nawe yagutunze urutoki muvandimwe nubwo yibwira ngo urumukene, yaravuze ngo ufite amakanza abiri. Nuko uvuga ngo imwe nayigiriye iya kabira yihe umukene. Aha, birakomeye rero. None rero turashaka ko Imana ibanza mu byacu. Kugira ngo Imana ibanze mu byacu rero nuko dufata cya rya 10 ku 10 dufite tugafataho rimwe ku 10 tukabanza Imana ibindi tukaza nyuma. Ni bangahe rero muri twebwe bavandimwe bamara kuronka ugahita uvuga utireka mbanze iby'Imana ibyange bizaba biza ni bangahe. So kuvuga ko tutarimo turimo wenda turimo bake ariko turi bangahe. Ni bangahe tubona icyo twasabye tugatekereza guha Imana. Rahira ko tutabanza kwigwizaho tukabanza gukora imibare yacu ndetse bikaza no kurangira n'imibare yacu ibaye myinshi ugereranyije n'icyo twaronse. Ku bw'ibyo rero Imana tukayijyaho tugiye kwibwira ko bitakunze imibare ntabwo byakunze. Aho si uko tubayeho. Rero muvandimwe mwiza ndagira ngo nkubwire ngo ijambo ni irya ijambo ryitwa kwikunda. Ni wikunda uzibanza, ni wibanza uzaba ushyize Imana inyuma. Ibyo ni ibintu byumvikana. Iyo ni logique isanzwe rwose no kuvuga ngo iyo wowe wibanje ngenzi inyuma yawe. None rero turi hagati turi ku ruhande rwawe n'Imana yawe. None wowe uribanza Imana ikaza nyuma. No kuvuga ngo nindi uyoboye ubuzima bwawe ni wowe ubwawe. Nindi uyoboye ibikorwa byawe ni wowe ubwawe. Kubera iki? Kubera ko Imana iza nyuma yawe. Duhindure rero. Hindura uyu munsi uvuga uti Imana namaze kubona ko najyaga ncurika ibintu. Nabaraga nihereyeho kandi nyamara nkwiriye guhera kuri wowe. None rero muvandimwe hindura. Ntabwo Imana iri kugusaba byinshi. Ntabwo ikubwira ngo rero ngo wabonye iryo 10 ngo rimpereze ryose Imana yacu ni inyampuhwe pe. Irakubwira iti rero wabonye 10 nabibonye kandi niyo yabiguhaye. None rero fataho rimwe ku 10 umpere umwana wanjye. Ngutumye kuri runaka muturanye rimwe ku 10 rimu mpere ngutumye kuri kiriziya usengeramo hari abakristo batagira intebe rimwe ku 10 ribampere hanyuma 9 ku 10 nawe wirwaneho mwana wanje nzikutorohewe utariko nyagasani hari kuguza uko nari menshi ariko njye ndareba ngasanga nayo ngo hari menshi cyane twikunda turibanze imbere nyamara Yesu iratubwiye tushaka kuba wanje ni yangubwe. Aha, kwiyanga rero twebwe abakristo abagana mu ijuru biratugoye. Biratugoye kwiyanga. Erekana umva, nago byoroshye nta nuwiyanga ngo abishobore. Ahubwo nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Haleluya. Nawe ubundi kwiyanga biratugoye. Iyi nzara ije. Ehe, ikintu cya mbere kibanza ni ikintu gushakisha icyo kurya. Wakibona abenshi bakanakirya badasenze kubera iki kwikunda. Kwa kwikunda kuzatuma inzara iba ari ikudomina ikaba ari igenga imibereho yawe ikaba ari kugenga imikorere yawe nuko wabona ibiryo ugahita wasama kumira. Imana ukayibwira uti Imana we ndaza kukuvugisha amazi. Yewe urikunda. Nyamara Yesu Kristo mu kutikunda reka mbabwire urugero yaduhaye. Yafashe umugati arawumanyura awuhereza abigishwa be. Haleluya. Arangije asangira nabo ariko yarawubahereje. Nubwo ngo nabwo yafashe umugati ngo awumanyure yibanze avuga ati igipande ni cyanjye ikimwebwe namwe musaranganye cyangwa se ngo agateye ibyo bipande narangiza avuga ati iki ngiki reka njyewe mbaze nibanze yarafashe umugati arawumanyura arawubahereza. Haleluya. Vangwa ntiyibanje. Twebwe rero abari mu nzira ya Kristo abari gukurikira Kristo twe tufata umugati ubwo mbese iyo turi abageze ku rwego mbese rukomeye tukawumanyura ubwo mbese nabwo urwo narwo n'urundi rwego rukomeye ariko narwo kuko abenshi bafata umugati bakawubika batawumanyuye
no kuvuga iki gufata wa mushahara wawe gufata ka kandi waronse ukakabi kutabwiye n'Imana ko wakabonye aha abo nibo benshi rero abo nitwe benshi noneho hari nabandi urwo n'urwego noneho rukurikiyeho rwufata umugati noneho akawumanya agafata akamanyu ako kamanyu rero turebe kajya hehe ese ko kwagahereza Kristo akihereza te rero akihereza igihe amaze kukamanyuraho akabanza ku bibazo bye ni ukuvuga ngo ne twamaze kwemeranywa ko kimwe cy'icumi ku bakristu batara bari muri Kiliziya Gatolika kuko kugeza ubu kimwe cy'icumi si itegeko rya Kiliziya Gatolika riri muri Bibiliya ariko ntago riri mu mategeko arindwi ya Kiliziya Gatolika tumva aho ngaho narahasobanuye neza kubw'ibyo rero utaritanze muri Kiliziya Gatolika ntago kiba ari cyako kuko atari itegeko ryo muri Kiliziya ariko utaritanze mu buryo bw'ubuzima bw'umukristo byaba ari cyakora ko ari itegeko riri muri Bibiliya riri mu byanditswe bitagatifu ruvangwa Imana yaravuze ngo bagiye batanga kimwe cy'icumi no kuvuga ngo iki Imana yasabye kigomba kubahirizwa ariko Kiliziya ntabwo yigeze ivuga ngo mu Kristo ndagusaba ko ugomba gutanga kimwe cy'icumi no kuvuga rero ngo kimwe cy'icumi kibaye itegeko ry'Imana cyangwa se rya Bibiliya ibyanditswe bitagatifu ariko ntabwo kibaye umugogoro ku bakristo gatolika kuko Kiliziya itabishimangiye ngo ivuge ngo mu mategeko 10 mu mategeko arindwi ya Kiliziya naryo turyongeyemo yavuze gutanga ituro rya Kiliziya ituro rya Kiliziya rero ritandukanye na kimwe cy'icumi cyo ngibyo ndumva twarabiganiriyeho tureba ubwoko bw'amaturo noneho rero icyo nshaka kuvuga ni iki Uravuze uti rero maze kubona ko kimwe cy'icumi nshobora kukigabanyamo imirwi itanu cyangwa itandatu nkatabara n'abandi cyangwa se nkabigenza gutya bitewe n'uko nawe amikoro yawe ntagari menshi muvandimwe uti ndabyemeye noneho cya kimwe cy'icumi ukagifata ukagiteramo imirwi icumi tuvuga wenda kimwe cy'icumi cyawe ni amafaranga igihumbi avuga uti rero runaka nzamuha ijana na runaka mu ijana hariya nzakoresha ijana hariya mushyireho ijana mu Kiliziya nshyireho ijana mbese muri make tuvuge wiyemeje ko ugiye gusaranganya mu gusaranganya rero guhera ku mwana wa murumuna wanjye utarabonye ishuri data na mama bararwaye bamerewe nabi ngo ni muri kimwe cy'icumi mubyara wanjye utuye ahanaha nawe ngo amaze iminsi arwaye reka mugire icyo mugenera umugabo wa mukuru wanjye cyangwa murumuna wanjye cyangwa umugore wa mushiki wanjye afite ikibazo kimeze gutya nawe hari icyo akeneye ugasanga ya migabane washyize muri cya kimwe cy'icumi ihindukiye igane wanyu gusa ugasanga havuyemo wenda nka agapande agapiese dupiese tubiri tugiye ku bandi bantu utazi ubwo rero muvandimwe icyo gihe ntago kimwe cy'icumi wa mugati ntago bo wawe umanyuye ngo uhereze abandi ahubwo bo wawe wihereje kuko wakemuye n'ubundi bibazo byari bikuremereye nizere ko tucyumvikanyeho ku bw'ibyo rero kimwe cy'icumi niba twemeje kugiha Imana ntitugiha Imana koko tugishyire mu bibazo ariko bitari byo muri famiye zacu gusa wenda niba nazo zirimo nazo tuzishyiremo ndasimvuga ngo ntizibemo kuko nazo burya nongere nibukiranye yuko hari nabwo n'ubutwari kuba niyo famiye yifasha kuko hari n'ababa barateye iyo barabyihoreye bakavuga bati mama napfa muzambwire nzaze mushyingure nta kibazo ibyo nabyo biriho ariko muvandimwe wanjye nkunda ndagushimira kugira umutima wo gufasha ariko nanone muri kwa gufasha gira uko werekeza aho werekeza ayo maturo mu kwikunda rero iteka tubanza kwireba tukabanza kwihaza tukabanza kwizanira ibyacu ibindi tukaza kubitekereza nyuma ayo ni amakosa rero waha ngone nese ngo runaka ngo nako yagufasha abantu bose ngo mbese ngo nkabishobora ngo reka ukumva rero ko ibyawe ari byo bigomba kubanza ubwo rero aho ngaho niho nakubwiraga muvandimwe ko kugira neza ko gutanga amaturo ko gutanga kimwe cy'icumi bitagomba kuba kuri afata umugati arawumanyura arawihereza oya ahubwo arawubahereza haleluya dukuremo rero ikintu cyo kwikunda
Mu kwikunda rero hari n'ikindi kintu umuvandimwe yambwiye ariko nacyo kiriho koko ikintu kitwa gucunaguza umuntu. Gucunaguza rero ni kuba ngufashije yego ariko nkagomba kukubwira n'amagambo menshi. Ibyo nabyo birimo kwikunda. Njyewe umwana wanjye wenda yiga mu ishuri rikomeye. Kandi iryo shuri yaratsinzwe arasibira numva ngomba gutanga andi mafaranga kuko ni mu nshingano zanjye. Nemera ko asibira arasibira. Ariko umwana wa mugenzi wanjye cyangwa se wa mwana naye nagiriye ubuntu mu buryo bwo gufasha. Agize ibyago azanye sheke ebyiri cyangwa imwe cyangwa se aratsinzwe. Hehe, birarangiye. Haha ntabwo nakomeza gufasha abaswa. Ntabwo nta mikoro ntabwo nayebona yo kuguma gufasha abaswa. Reka rero wa muswaje kukwereka birote. Azatitira birumvikana. Keretse abana bo bucya ko nabonye barashize ubwoba ntibagititira twe twajyaga kwerekana birote dutitira. Abo bu rero bashize inyama y'ubwoba nta ikibabamo pe abenshi. Ntabwo bagititira rwose ngo bumva ari uburenganzira bwabo kwiga uko babishoboye. Reka rero tuvuge kuri babandi bagifite nyine umutima muzima kuko se kibagenda arandura mu bana ubwoba n'umutima muzima bari kugenda bawujugunya n'ikinyabupfura kikagenda kibura. Nge ndi kuvuga rero abana bari muri Kristo kuko babo baracyafite izo ndangagaciro z'umukristo muzima. Akaza atitira. Yakugera imbere akakwereka biroto kayireba ukamureba ngo cyo sohoka nga ngo mvi imbere si ngo genda. Wanuzongere no kumpamagara, wanuzongere no kumbwira ngo ibyo ngibyo, ngwe niko, nguribuka ngo amafaranga ngo naguhaye, nguribuka ngo igihe nayaguhereye, nguribuka ngo ukuntu ngo iwanyu ngo byari bimeze ugatangira kumubwira, ukuntu iwabo byari bimeze nabi ariko muvandimwe ijambo ry'Imana rikavuga ngo icyo utifuza ko abandi bagukorera nawe ntukakibakorere, niba utakwifuza ko umuntu agucunaguza ko icyo wacunaguza umwana wa mugenzi wawe. Nibo bishoboye mufashe nibo utabishoboye bireke ariko kamemo wirenza hamagamba kabije ya magamba karishye ayo bayita imenura muhini ya magamba umuntu kubwira kavuga kuti birarangiye nta kindi narenza. Hey, tujya dukunda rero kuyabwira abakene kuko tuzi ko ntacyo bazadutwara ubundi sazakora azegura se umutwe azanyitura saza n'ugukwera ubusa ubundi suda ndagufasha suzanyitura ibi mbikorera Imana. Ibi mbikora kubera ko namenye Imana. Ariko nawe nureba ngo umenye ko umuntu Imana iba yakugiriye neza nawe umenye ubwenge dore ukuntu wabyitwayemo. Hey muvandimwe mwana wawe kutamucunaguza utyo kandi nawe atsindwa. Niba wumva ugomba kwihanganira umwana wawe cyangwa se umuvandimwe wawe kubera yuko ari inshingano zawe umva ko ari nakugomba kwihanganira na wa wundi ugirira neza mu buryo bw'Imana. Niba ari Imana ukorera se urabimubwira ngo abikoreho iki? Burya mu mutima ashaka kukubwira ati ariko se niba ari Imana ukorera yikorere ukomeze uyikore. Nese Imana irapfuye. Ega muvandimwe twongere kwibukiranye ko Imana itaba mu mashuri gusa. Ishobora kuba wenda uwo mwana itaramugeneye gukizwa n'amashuri. Ko ntabwo abantu bose bameze neza ku isi bakijijwe n'amashuri. Mufashe wirambirwa nk'uko Imana nawe itagikurambirwa. Ejo waracumuye Imana irihangana. Ejo bundi warongeye Imana irihangana. Uko ukomeza kongera Imana irihangana. None kwe wowe kwihanganira ugatsindwa ugasibira ugasibira hari abantu twiga imyaka 10 mu mwaka umwe tutava mu mwaka umwe ndetse tukazanagera n'ishuri tukarivamo kubera gutsindwa isomo ryo ijuru. Kuki wowe wumva utagomba kwihanganira mugenzi wawe? Ese muvandimwe none wareka nkubaze ari wowe bibayeho tuvuga ugize ibyagura kenye umwana wawe bakamucunaguza gutyo wakwishima? Bijya bitworohera gucunaguza bijya bitworohera gutuka bakene ariko muvandimwe ujye utekereza ko mbere yo kumubwira ujye utekereza uti ari nk'umwana wanjye bibayeho mbese njye nakwifatane. Ese nakwishimira yuko bamucunaguza tuvuga utakiriho uwagutorera umwana akajya kumurera wakwifuza ko amugira nk'uko uri kugira uwa rubanda. Niba ushaka kumufasha mufashe ariko niba utabishoboye bireke kuko hari igihe dufasha abantu cyangwa se tubaha amaturo bakava ku Mana kugira ngo bayigumeho. Ibyo bibaho pe bibaho rero ryari umuntu waramufashije urangije ntiwamwerera imbuto neza neza akavuga ati ngeweho kugira ngo Imana yarunaka sinshobora kuyikorera iya si Imana. Ni nayo mpamvu buryara abantu benshi cyane
tujya duhura nabo ugasanga ababyeyi barasenga ariko abana baranze gusenga kubera iki imbuto ababyeyi berere y'abana ntago zigeze zibahumurira ntizigeze zibaryohera ntibigeze bifuza kuba mu bukristo nk'ubwo bw'ababyeyi babo babayemo muvandimwe mwiza rero ndumva ntifuza yuko wamera gutyo ku bwanje ndumva nifuza yuko wakwera imbuto kandi imbuto iryoshye ikaryohera abo muri kumwe ikaryohera abantu bose bakaryoherwa kandi nawe ukaryoherwa n'ubuzima haleluya kwikunda rero bijya bituma abantu batanga amaturo ntagende cyangwa se yanagenda ntagere aho agomba kugera kwikunda ukumva iteka ni wowe ugomba kwibanza imbere ni wowe iruhande ni wowe inyuma ni wowe hasi ni wowe hejuru ni wowe none se imana ni hehe kandi imana ni muri mugenzi wawe imana ni muri uwo muvandimwe uwo nguwo ukwegereye imana izagaragarira hehe muri wowe kandi wenda dushaka kuvuga ngo yangwa ariko ngo ibyo ngibyo ngo ngewe ngo nago njya mbikora reka rero nkubwire indi nzitizi ikunze kubaho ni inzitizi yitwa kurambirwa tugira ikintu kitwa guharara nk'ubu ngo bizinyigisha ko ziri kuza ubu twashyushye yewe ibyemezo byo gutanga amaturo byaje ariko reka kanya gato dufata indi nyigisho amaturo azatangira kugenda agabanuka ku buryo nyuma y'umwaka uzagusura muvandimwe azasanga ikintu kitwa kimwe cy'icumi utakikibuka amaturo utakiyatanga kubera iki ntabwo ugifite ababigukangurira ese muvandimwe koko uzahora n'impanda mu bitugu ikubwira ngo tanga amaturo uzayibonara cyakora njyewe icyo ngusabye niba wumva utangiye kwibagirwa gutura ukumva utakibuka agaciro ko gutura ukumva utakibuka agaciro ka kimwe cy'icumi ujye ushyiramo zine odiyo izizo uretse ko wazihanagura muri telefone ariko kuri yutube zirahari n'abatarazikurikiye bashobora kuzabyumva ni ukuri ndagira ngo nkubwire muvandimwe ntago uzahorana umuntu ugukangura ngo kora iki ngiki kuko ntago tukiri muri bya bihe by'abigisha amategeko n'abafarizayi n'icyo bakoraga kwirwa bibutsa abantu icyo bagomba gukora uwo murimo rero nyagasani yasanze atari wo w'ingenzi awukuraho maze ahubwo yiyemeza kuvugurura isezerano rye natwe haleluya yemera guturana natwe yemera ko tumumenya kuva ku muto kugera ku mukuru haleluya yemera gutura mu mitwe no mu mitima yacu ndetse iryo sezerano rivugururwa yaravuze ati nta uzongera kunyigishwa kuko bose bazaba abanzi kuva ku muto kugera ku mukuru bose bazaba abanzi haleluya none ko tuzi imana tukaba tuzi ibyo ishaka muvandimwe kuki watekereza kuzahura na imana n'isezerano yavuguruye yararivuguruye kandi byararangiye irivugurura mu mwana wa yezu kristu ubu tuzi imana ku bwaraho mutagatifu haleluya none muvandimwe uwo roho w'imana wamanukiye mu mutima wa kugira ngo akwigishe iby'imana uri kumutesha agaciro muri wowe none se ko umufite ukaba ubizi ukaba ubyigishwa ukabyumva kuki ubijugunya kubera kwikunda kwa kwikunda gutuma iteka nzajya nkora imibare ntibikunde nuko nkaba ngiye mu kintu cyitwa kurambirwa kwari ko imana yo nzahoranye mbese yo kwitarambirwa kuguha ngo ariko ngo wowe ngo nzahora ngo ha ngo buri gihe ngo nzahora ngo imana ntabwo ijya ivuga gutyo imana iraguha kandi ntabwo ijya ibara ngo naguhaye none ngo ngiye oya iraguha pe kuko ari imana haleluya none rero muvandimwe nkunda ndagira ngo izi nzitizi tuzivaneho inzitizi yitwa kurambirwa tuyirandure burundu ntituzigere turambirwa imana kuko nayo itugeze iturambirwa kuko hari abantu benshi bafata umwanzuro rwose ariko buhoro buhoro ukagenda bacika intege ibyo ni ibya kimuntu twigenda ngewe ndamurambabwira nti twihinduka mu buryo bw'umuriro w'amashara cyangwa w'ibipapuro uhita uzima ahubwo niduhinduke mu buryo bw'umuriro w'inkwi umuriro uhore waka ku gicaniro umuriro wa pantekote haleluya uhore waka ku gicaniro umuriro wa roho mutagatifu ni wo wa pantekote wa penekositi nyine haleluya
uhore waka. Hallelujah. Uwo muriro nuhora waka rero muvandimwe uzamenye icyo ukwiriye gukora. Kwikunda tubireke, kurambirwa tubireke, kwibagirwa rero. Hari abantu benshi badatanga amaturo kubera kwibagirwa. Umuntu akavuga ngo yewe uziko nagiye mu misa ngo nagera mu kiriza ngo ngasanga ngo amafaranga nagombaga gutura nayasize. Ehe wayasize ndabyemeye rwose wibagiwe. Ese muvandi uraza kwibuka ko ayo mafaranga ubwo ari wahize ku ruhande araya Yezu uri buze kuvuga uti ubwo ntagiye mu misa reka nshaka umukene nyafungurira. Ahera kuri mu byibuka uravuga uti yewe ubwo nyagasani nyine yarebye asanga ko nyakeneye ubwo yayampaye ntabwo ari byo. Daimono twibagiza nawe abaho kugira ngo tutavaho turonka imigisha. Akatwibagiza. Habaho rero kwibagirwa gutanga ituro abantu ukaba wenda uwo kaba wabyibagirwa wenda atari kuvuga ngo ni ubushake buke. Hakabaho kwibagirwa koko. Ariko aho ibihe bigeze njyewe ndi kugira ngo ngutumire muvandimwe wirukane daimoni gutera kwibagirwa. Se muvandi wari wibagirwa ku mwana wawe aryamye wari bagirwa ku mwana wawe agomba kurya kuki wakwibagirwa ko uwa Kristo agomba kurya. Ikindi kintu kijya gituma rero tutaronka kugenda biguru ntege cyangwa mbese kubanza kubitekerezaho ngatekereza uyu munsi gutanga ituro wenda nkavuga nti ni umukozi w'Imana ndashaka kumufasha ni umuntu ubabaye ndashaka kumugira neza nkumva biraje ariko nkagashira kanya nkabaza kubitekereza ariko se ubundi buriya nintabikora ntihazaboneka abandi babikora ubwo ugafata umwanya wo kubitekereza ubundi rero kumubwira ukuntu ukorana n'Imana nuko icyo roho w'Imana akubwiye hita ugikora. Njyewe ubu niyo principe mfitanye na Yezu yarambwiye ati iki ijwi ryanjye rikubwiye uko cyumva ugiye tugikora. Kubera iki iyo utagikoze urakibagirwa cyangwa se ukakireka. Iyo kiretse rero warakibwiwe kikubera icyaha. Icyo kintu rero njyewe ndagihamya rwose mbihereye ku rugo rwanjye mu rugo nyine hari ukuntu rwose nagiraga umuco wo kwibagirwa. Kuva kera rwose ndi umwana nigeze no kubitangamo ubuhamya ukuntu bajyaga abantu mabati dore ubwo ugiye ku ishuri uze guca kwa runako mubwire ejo azaze kuduhingira ntidajyayo rwose kandi koko hari hafi yo ku ishuri. Navayo nagenda nkahita mbyibagirwa. Kandi nkabyibagizwa n'ikintu kugenda nkina n'abandi bana. Mu kugaruka nabwo nkabyibagirwa. Nagera mu rugo bambaza bati kwa runaka wababwiye nti nagenzaga badari kuko nimvuga ko ntagiye baranyirenza. Nkabeshye. Umva mu byukuri habayeho uburangare, habayeho kutagira icyo ikintu umuntu akora ko kanya bigatuma habayeho burya icyaha kimwe gikurura ikindi. Nuko rero ubwo maze no gushaka nkakomeza kugengira uwo muco wo kwibagirwa. Noneho twashakanye arambwira tumva rero kugira ngo ngufashe. Icyo nzajya nkubwira ujye uhita ugikora nk'ikikubwira. Biragora birumvikana ariko yarambwiraga ati unegurira imyenda ni ejo nzambara. Nindaza kuyitegura ati oya hahita uhaguru kujye kuyitegura ndi kubireba. Byaramfashije kuko nabanje kumva ko ari nk'itegeko ndigeza ndavuganirega nuko baho gisonda hari n'igisirikare. Ariko byageze ubwo numva ko bikwiriye. Byaramfashije rero. Bigeze aho noneho niga no gufata agapapuro. Nkajya nandikaho icyo ambwiye wenda niba ntahise ngikora tuvuge turi mu muhanda turi kugenda kamwe tugera mu rugo unyibutse ikintu kiniki. Nkafata agapapuro n'ikaramu byatumye ngenda na agapapuro n'ikaramu kugira ngo mpite mbyandika nze kubimwibutsa. Hari igihe bishobora kunshika ariko ni ukuvuga ngo hari igipimo byagabanutseho. Noneho rero we amaze kunshyira kuri uwo murongo umeze gutyo byaramfashije cyane kandi n'ubu ndabimushimira. Niyo mpamvu mbitanzemo ubuhamya nuko nabonye ko yamfashije mu kintu kitwa kwibuka. Ariko nanjye kugira ngo bikunde muvandimwe nanjye ngiye kukubwira ibanga nuko ntafunze umutwe. Hari abagore benshi rero dukunda gufunga umutwe umuntu yakubwira ati ngaho jya kugikora ngo ariko ko ntagasuzugura ariko ngo harya ngo abagabo ngo bababwiye ko muzajya mudutegeka kuko mubyumva. Ubwo rero ntuzakira kubera ko wanze kwigishwa. Yaranyigishije njyewe nca bugufi ndiga byarakunze. Ntabwo navuga ijana ku ijana ngo ndibuka ibintu byose ariko hari urugero nkurikije uko nari meze kera kuko iwacu bajyaga bambwira bati ko wibagirwa utyo ukiri mutoya buriya uzasaza ute.
nanjye numvaga noneho nazi uko nzasaza ariko ndashima Yesu nukuri aho uko nibagirwaga kera ndi muto ntabwo ariko nibagirwa uyu munsi bwo byibuze hari akantu kiyunguyeho koko mbese ko gukira kwibagirwa haleluya nuko rero muvandimwe wanjye icyo nashakaga kukubwira washakaga gutanga amaturo wabyibagiwe washakaga gutanga amaturo wenda mbese ujya mu zindi gahunda none rero aho wabyibukiye gira icyo ukora ibyo rero nabivuze nshaka kukubwira ku kintu cyitwa kwibagirwa twibagirwa icyo twakagombaga gukora ariko mu byukuri kwa kwibagirwa ugasanga gusa naho ari daimoni kuri inyuma daimoni kazi kakwibagiza icyo umugisha wari kuronka wagera mu kizi ugasanga wabyibagiwe wagera ahantu wagombaga gukora icyo kintu ugasanga wabyibagiwe ibyo birashoboka ariko noneho rero aho ubyibukiye kora kwa ari ibya Yesu bikore haleluya kugira rero ngo utajya wibagirwa ndakugira inama ujye ufata ibyo ugomba ukibyibuka ubishyire ku murongo ni nayo mpamvu burya wenda nibanga abagabo benshi batari bazi ariko ndarimennye ku bagore munyihanganire niyo mpamvu ubona abagore benshi batwara amasakoshi burya amasakoshi abarimo ibintu byinshi iyo karamu iyo karne ako ka portemone niyo hakaba karimo ubusa ariko byibuze utwo twose tuba turimo utubuate de maquillage utuntu twose tuba turimo kubera ko buteganya ko aho uri bugere uri budukenere aho byibukiye wakora mu isakoshi ugasanga turimo burya amasakoshi menshi y'abagore nibyo ngibyo biba birimo ntago ari ibibi ariko rero nibyo biba birimo uvuga uti aho ndi bugere ndibuze kwibuka noneho nimakiye aho ndi bugere ndibuze kwibuka nkore mbese icyo nagombaga gukora haleluya mu bintu rero bituma tudatanga amaturo uko bikwiye harimo ikintu cyitwa kwibagirwa harimo ikintu cyitwa kwikunda harimo ikintu cyitwa kurambirwa harimo kandi n'ikintu cyitwa kutababarira n'ukuvuga ngo iyo utababarira ntushobora no gutanga amaturo ngo agende iryo ni ijambo ry'Imana kubera yuko Yesu yaravuze ati nujye gutura ituro ukibuka ko ari umuntu mufitanye akantu ujye urisigaho ngo wongere ubanze wigorore na mugenzi ubone kugaruka kuri ituro ni ukuvuga ngo iyo bitagenze gutyo rero rya turo riba ari hehe rihagamye ahantu kutababarira nshobora kuritanga rikaba ryamvuyeho ariko rikaba ryahagamye kubera ko ntababariye mugenzi wanjye kandi muri kwa kwikunda njye mbashaka ko ibyanjye bibabarirwa ko kanya iyo nkoze icyaha burya mba numva nawe ugomba guhita umbabarira kandi ukabyumva ko rwose byancitse vandimwe mwiza rero ndashaka kugira ngo izo nzitizi tuzivaneho tuzivane imbere yacu twumve yuko ikintu cyitwa gutanga amaturo ari ikintu kigomba gukorwa mu buryo bukwiriye mu buryo bwiza nk'uko tufata isahani imbere yo kuyigaburaho tukagomba kuyoza n'amazi meza tugahanagura n'abogesha amazi ashyushye yatabuye bagahanagura n'akayesiveseri keza barangiza bakabona guhereza kuri iyo sahani nziza ni nako n'amaturo tugomba kuyatanga ameze neza ubwo rero iyo washyizemo kwibagirwa ugashyiramo kurambirwa ugashyiramo kudaha agaciro ibyo ukorerwa ugashyiramo kudahinduka ugashyiramo kuvuga menshi ugashyiramo kutababarira ugashyiramo kwikunda mu by'ukuri ni nko gufata ibiryo biryoshye ukabivanga mu burozi kuko ibi byose ni uburozi buba bwica ibi biryo ntabwo nyagasana ashobora kubifata none se wewe kutabishoboye muvandimwe ko wowe utabishoboye uragira ngo Imana niyiri bubishobore ntabwo Imana ihekenye amabuye gufata ibiryo byiza ukavangamo amabuye yitwa kurambirwa amabuye yitwa kwikunda ayo ni amabuye ashobora gutuma amaturo yacu ataribwa mbese Imana itayakoresha kubw'ibyo rero reka duhinduke rya turo twatanze twigomwe ryarindi ryavuye ku mubabaro wacu ndezi ko ariko mubabaro kuko niryo 10/10 riba ritaduhagije ahubwo wumva wakwifuza mbese ibirenze ko kuri 1/10 nako 10/10 uba wumva wa ahubwo ijana
kubera yuko natwatunda ridukeye none ugize amahirwe natwatunda ubonye natwo ugakuraho ka kandi kakagupfira ubusa koko nge ndi kugera ngo nkubwire muvandimwe turabagenzi bagana mu ijuru kandi yisi turimo twese turayireba uko niri kutugora niyo mpamvu nange nkubwira nti reka turebe ukuntu ahantu twahagorora rwose icyo dutanze kigende kandi kitugira akamaro kuko cyari iyo cyamaze kugera kiratuvunjeshiriza wamara kumererwa nabi ukajya kubona ukabona bya bindi wabikije biragarutse byo mu ijuru bikaba biramanutse haleluya nuko ukabona biramanutse amina kubera ko hari imana iri maso kandi kubereye maso ubwo rero nakubwira gukuntu Yesu Kristo yanyigishije gutanga yarambwiye ati cyo nkubwiye igihe tugikora haleluya muvandimwe nawe ndi kukubwira icyo uzumva ako kanya kikuje mu gihe tugikora bitabaye ibyo nutindiganye uti nzaba mbikora ubwo uzibagirwa kwibagirwa rero nabyo bikaba bibaye inzitizi mu gutanga amaturo. Kwe rero muvandimwe mwiza tugiye kurangiza ikiganiro cy'uyu munsi cyangwa se inyigisho y'uyu munsi twemeranyijwe yuko izi nzitizi hamwe n'izindi kuko sizi zonyine nakubwiye nti tuzareba zimwe mu nzitizi ntabwo ari izo zonyine hari n'izindi nyinshi cyane hari ubwibone butuma dutanga amaturo ntagende kubera ko twahagurutse mu kiriziya dushaka ngo batubone hari ubwo bwibone buzatuma dutanga amaturo menshi ariko kugira ngo runaka twemere hari ibintu byinshi bishobora kuzibira amaturo yacu ntagende kuko Imana ireba ku mutima mbere yuko ireba ku mubiri ibyo byose rero hamwe n'ibindi dushobora kubona n'ibindi dushobora kubona wenda ntavuze bishobora kuzibaziba bikaziba amaturo yacu ntagende ibyo ngibyo byose tugiye kubikoraho mu izina rya Yesu haleluya kugira ngo amaturo dutanga twigomwe kuko nukwigomwe regana byo ndongera nyongereho pe uraba rugasanga nibyawe nibivamo kandi nyamara ugomba gukoraho kimwe cy'icumi abenshi impamvu batagikoraho nuko bakibura ariko kukibura twamaze kwemeranya inkwa ko uyu ari ukubera kutumva agaciro ka kuha nicyo yagukoreye rero ntabwo tuzongera kukibura si ukuvuga ko tugiye kubona ibyo ibya mirenge ibyinshi kurusha ibyo twadufite ahubwo twamaze kumva ko tugomba guhindura umutima kandi uyu mutima uhindutse ntabwo ugomba guhinduka umwaka umwe cyangwa ibiri ahubwo igihe cyose nyagasana azadu igihe cyose tugihumeka tuzakomeza kubikora iteka n'iteka nicyo bivuga iteka n'iteka kuko umwami wacu azahora ku ngoma kandi ibyo dusaba ntibizahinduka kugeza ku ishira ry'isi haleluya gusa twemereye ko azaba kumwe natwe kugera ishira ry'isi nemera ko azakomeza kudushoboza igihe cyose tuzaba tumusabye ko adushoboza Imana yo mu ijuru rero niduhe umugisha iduhe gushobora iduhe kwitsinda iduhe kwiyanga iduhe kumva ko tugomba guhika umusaraba wacu haleluya tugakurikira Kristo kuko nicyo ahora tubwira ibindi byose nitumugera imbere tuzabimenyerayo tuzajyana ibicagasa twuzurize ibyo niko bimeze hanyuma rero twihangane tumutegereze kandi Imana iguhe umugisha muvandimwe izi nyigisho nize ariko uri kuzumva ukumva hari aho zikuvana naho zikujyana kandi ni byiza yuko ufata umwanzuro wa burundu haleluya nuzatange kimwe cy'icumi ukwezi kumwe ngo nurangize urekeraho komeza utange kuko imigisha yawe nayo izakomeza kuza kandi nizi wawe ntabwo ari ngombwa ngo uzaze kumbwira wowe uzajye wakira Kristo waje wawe ubundi mukomera amashyi nuko akomeza ahabwa ikuzo n'icyubahiro asingizwe cyane nanjye nzakomeza kumushima Imana iguhe umugisha ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amina.